السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين. وجد أفاني الإسلام تنمري أصول الدين قارن يجي التوحيد وتيكون كيزاو العدل nayo tugiye kwisobanura mu ncamake kugira ngo yumvikane. Al-adli bisobanura ubutabera. Tugiye kura muri iki gitabo ijambo al-adli bil lisan al-arabi al-lughatan wa istilahan. Lisan al-arabi baratubwira bati mu rurimi rw'icyarabu Ibn Manzur. Ibn Manzur arasobanura ijambo adli icyo bivuze. Aravuga ati al-adl ma qama fi an-nufus annahu mustaqim wa huwa ضد al-jawr. Ni igihagaze mu mutima ko ikintu kiri mu mwanya wacyo gikwiye. Ikinyuranyo cy'ibyo ni ukubogama cyangwa se kurenganya. Muri make mu mitima yacu harimo adli. Umuntu ushobora kujya ku karubanda cyangwa se mu rukiko, ni urugero mathalan, ukagira ibyo uvuga ugaragaza ko uri mukuri, abantu koko bakabona yuko kanaka ari mukuri, nyamara umutima wawe ya adli irakubwira ngo oya, ibyo uvuga si byo, ntabwo uri mukuri, nawe ubizi yuko utari mukuri. Harimo roho mu mitima yacu. Iyo roho iremetse muri adli, iri muri kamere y'ubutabera. Ruhu nibeshya. Nyamara abana Islam al-adl uburyo isobanura mu mitima yacu harimo adli, harimo ubutabera, ku buryo umuntu ashobora kumenya ngo ndarenganyije cyangwa se ndatunganyije. Uyu muri iki gitabo baratubwira bati adli istilaha. Tugiye kura muri istilaha. Al-istilaha mu mategeko y'idini cyangwa se mu dini nyirizina, العدل بمعنى تنزيه الله تعالى عن فعل القبيح والإخلال بالواجب. ونكوبا إيمانا نكويتارورا كوجا كوري يكيبي نكوبا أرينغونغا كوكيريكا. كده العدل إيمانا سبحانه وتعالى iri kure cyane n'ikibi, iri kure cyane igikorwa kigayitse kandi ngombwa kukireka. Hano tugira ati ngo unzur ngo turebe mu gitabo النقطة الاعتقادية لشيخ المفيد الصفحة 32 mu gitabo cya Sheikh al-Mufid page 32 n'igitabo cya نهج الحق للعلامة الحلي الصفحة 85 n'iki gitabo cy'umumenyi witwa al-Hali page 45 baragira bati تنزيه يعني البعد يقال الله منزه عن القبيح. ijambo tanzihi bivuze kwitarura, kujya kure. Imana subhanahu wa ta'ala iri kure y'igikorwa kigayitse, iri kure y'ikibi. Imana iri kure y'amabi, ay ba'idu anhu. Abamenyi batanze urugero bavuga bati mathal al-mithal ala dhalika, ingero y'ibyo bavuze baravuga bati law anna insanan ata'a Allah azza wa jalla طول عمره, wa umuntu aramutse agandukiye Imana akiyegereza Imana imyaka ye yose, walam ya'si Allah tarfatan 'ayn abadan, akaba atarigeze akosereza Imana n'umunsi n'umwe, wa 'inda al-maut adkhalahu Allah an-nara wa lam yudkhilhu al-janna, maze umuntu yamara kwitaba Imana, Imana ikamushyira mu muriro ntimushyire mu ijuru. Abamenye barabaza bati hal yasihu dhalika, ese ibyo birakwiye? al-aql, ubwenge, al-aqli yaqulu, ubwenge buratubwira buti la yasih, ati ibyo ntibikwiye. لأن هذا الفعل قبيح لا يصدر من حكيم, kuko icyo ni igikorwa kigayitse, ni igikorwa kibi kidakwiye kuba cyakorwa n'Imana. Walwajibu, ngo ikiri ngombwa, alladhi taqtadihi alhikma, nukuba Imana yazamukira urubanza mu bugenge, ay yuthibuhu Allahu azza wa jalla yudkhiluhu aljanna, ko Imana yazamugororera ibyiza ikazana mwinjiza no mu ijuru. Ko niko ubwenge butubwira al-adl. Batanga dalili muri Qur'ani muri suratu Hud aya 17
أي يقول الله تبارك وتعالى وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وإيمانا لشورا كوبا ياكوريكا agace runaka by'amahugu wa ahluha muslihun kandi abagaturiye ari abagaragu beza bakora ibyiza. Iyo ni aya Qur'an batanze. Aha rero tubwira bati Imana subhanahu wa ta'ala ntiyakoreka agace runaka by'amahugu. Imana ni adl, al-adl, Imana ni ubutabera. Ntiyakoreka agace runaka by'amahugu mu gihe abagatuye abakarimo ari abagaragu b'Imana beza. Aha rero tugiye kureba umwanya adli ifite umwanya ki muri usuluddin. Nuwuhe mwanya adli ifite muri usuluddin? baratubwira bati wa hunaka sababu akhar li ja'al al-adl aslan min usuluddin 'inda shi'a imamiyya. Uburyo shi'atu imamiyya madhhabuna uburyo impamvu ki iyi adli yashizwe muri usuluddin baravuga bati wa huwa annahu bil adl yutimmu tawhid wa adli burya yuzuza tawhid. Sibyo gusa wa min duni al adl la yumkin ithbat an nubuwwa wal imama wal ma'ad. Nta adli nta butabera nta butabera ati nta gushimangirwa k'ubutumwa nta no gushimangirwa k'ubu imam nta no gushimangirwa k'umunsi w'imperuka. Tubonye iyo ni adil. Umva agaciro kayo muri usuluddin. Ishimangira muri make yuzuza tawhid, ikanashimangira ubutumwa bw'Imana, ikanashimangira ubu imam, ikanashimangira n'umunsi w'imperuka. Zira usuluddin 5. Duhere ku byo gushimangira ubutumwa. Al-adl kuba yashimangira an-nubuwwa. Burya adl ishimangira an-nubuwwa. Imana Allah subhanahu wa ta'ala yohereje intumwa n'abahanuzi ku isi gukora iki? Uza kwibutsa abantu no kuburira abantu kugira abantu bakora ibikorwa byiza bazabona ijuru, nibakora ibikorwa bibi bazabona umuriro, bazabona ubutabera bw'Imana. Intumwa z'Imana zaje hano ku isi kwigisha, kwibutsa ikiremwa muntu nibwo butabera bw'Imana buri muri nubuwwa. Kuko umuntu kuza hano ku isi Imana iragira iti wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ati nta kindi naremeye amajini n'abantu uretse kungaragira. Impamvu zacu hano ku isi nukagaragira Allah subhanahu wa ta'ala. Imana arayibonye rero ko kiremwa muntu ishobora kuba cyatana, yabote reka mbohereza intumwa n'abahanuzi kugira ngo umuntu atazagira urwitwazo avuga ati Imana ntago nagezweho n'ubutumwa. Mu byo intumwa z'Imana zigishije rero muri adalatullah ziravuga ziti, iyo ni aya Qur'ani iboneka mu suratul Infitar. Allah aragira ati wa inna alaykum lahafizina kiraman katibina. Ati mukuri mwebwe yemwe bantu mufite abagenzuzi bagenzura ibikorwa byanyu kandi babanditsi babizerwa. Ya'lamuna ma taf'aluna. Abo barinzi, abo bagenzuzi bazi ibyo mukora, babona ibyo mukora bakabyandika. Allah akomeza agira ati wa inna alaykum lahafizina. Allah akomeza agira ati innal abrara lafi na'im. Abazakora neza bazabona ijuru, wa innal fujjara lafi jahim. N'abazakora nabi bazabona umuriro. Imana iraburira bwa butabera ya adli bigeza ku bantu. Ese abo barinzi nabahe, abo bagenzuzi nabahe? Abo turasanga muri suratul Qaf aho Nyagasani agira ati ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ati nta muntu ushobora kuba wakora igikorwa runaka cyangwa akavuga ijambo runaka uretse yuko abafite abagenzuzi bandika ibyo avuga n'ibyo akora. Abo nabahe? Ni atid na raqib. Abo nibo bagenzuzi. Iyo ni bita adlun nubuwwa. Intumwa z'Imana zaje kutwibutsa bwa butabera bw'Imana burimo burunganira nubuwwa. Tugaruye kuri al-adl bil imama. Ni gutafata adli ko yakunganira imama. Intumwa hadithi intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, intumwa y'Imana iragira iti likulli nabiyyi wasiy wa wasiy hadhihi al-umma Ali ibn Abi Talib. Ati buri ntumwa yose yari ifite umusigire wayo.
kandi umusigire w'iyi umma ni Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Ukibaza ikibazo gira kiti hari bamwe basina bavuga yuko intumwa y'Imana ngo nta musigire yasize, ngo yasize ngo abantu ngo bitoranye mu muntu. Ukibaza ngo ni gute intumwa z'Imana zose zamubanjirije zari zifite abasigire bazo, zasize abasigire bazo, kandi mu buryo bwa wahyi. So kubasigaho gutyo gusa, abo basigire bari intoranywa kuva ku Mana, bivuye ku Mana. Mu ntumwa z'Imana rero zasize abasigire bazo ni zose, ariko reka turebe zimwe muri zo. Abasigire bazo dufata urugero kuri ulul azmi minar rusul. Izi ni intumwa z'intoranywa, ni intumwa zifite urwego ruhambaye kurenza intumwa z'Imana zose. Intumwa y'Imana Nuh alayhi salam, wa Ibrahim, na Musa, na Isa, na Muhammad. Intumwa y'Imana Nuh wasiye kana Sam, umusigira yari Sam. Hakurya intumwa y'Imana Musa alayhi salam, wasiye we yari Yusha bin Nun. Hagakurikiraho intumwa y'Imana Isa alayhi salam, wasiye we yari Shamun. Hakurikira intumwa y'Imana Ibrahim alayhi salam, wasiye we yari Ismail. Intumwa y'Imana Muhammad yo kuki itari ifite wasiye, kuki itasiga wasiye? Ubwo ni ubutabera? La hasha, ubwo ntabwo ari ubutabera. Al-udul, adil irimo aho ngaho nuko intumwa y'Imana nayo yagombaga kuba yasiga umusigire wayo, kandi kuko yarabikoze. Iyo rero ni adli yunganira imama. No tugiye kureba al-adli yunganira qiyama, cyangwa se yuzuza imyemerere y'umunsi w'imperuka. Ibi turabisanga muri Qur'ani suratul Kahfi aya 49, aho Nyagasani agira ati bismillahir rahmanir rahim wa wudi'a al-kitabu fatara al-mujrimina mushfiqina mimma fihi. Wa ku munsi w'imperuka abantu bazahabwa ibitabo, ngo uzabona inkozi z'ibibi zireba mu bitabo byazo. Wayaquluna ya wailatana, bazavuga bati yewe bazicuza, bavuga bati mali hadha alkitabi, niki gitabo ni bwoko ki? La yughadiru saghiratan wala kabira, nikigeze kireka haba gato cyangwa ikinini. Illa ahsaha, uretse yuko cyanditse buri kantu kose. Allah komeza agira ati wawajadu ma amilu hadira, bazabona ibikorwa byose ku mugaragaro. Wala yadhlimu rabbuka ahada, mukuri Nyagasani ntabwo ahuguza n'umwe. Al-adl garutsanga muri aya turasangamo adl. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Allahu laysa bidhallami lil'abid. Imana ni huguza umugaragu wayo, Allah ntabwo ahuguza. Niyo bita adala. Ini adli yuzuriza mu kwemera umunsi w'imperuka. Aha rero abana b'Islam usanga bamwe mu Bayisilamu bavuga bati hari abanyamateka batubanjirije babanye n'intumwa y'Imana bakabana nabo, bahita ngo n'abasahaba. Usanga bavuga bati kullu sahaba, abasahaba bose ngo n'abatabera, bakoresha ubutabera. Bakubita radiyallahu anhum, ngo Imana bose yarabishimiye. Wakurikirana amateka ugasanga muri tarikh yabo habayemo kwicana hagati yabo. Ukibaza uti kayfa radiyallahu anir rijal alladhina qatalu ikhwanhum fil islam, ni gute Imana yakwishimira abantu bishe bagenzi babo b'Abayisilamu? Iyo ngiyo ni adl, ni udul? La, ntabwo ari adli. Ushobora kuvuga uti we sawa barabikoze, baba banakora tauba. Naam, uvuze ko bakoze tauba, nakubaza twakubaza tuti zana dalil, ese bakoze tauba urabizi, warabonye bakora tauba? Ibya tauba ni iki? Tubirekera Allah subhanahu wa ta'ala, niwe hakim, niwe hakim, niwe mugenga wo ku munsi w'imperuka uzaca urubanza. Ariko wivuga guti Imana ntago yakwishimira kubona umwe yica mugenzi we, by'amahugu. Aha rero mu gusoza hari aqsamul adl, hari ibice bigize adli, ni byinshi. Muri byo twabonyemo bibiri. Icya mbere al-adl takwin, al-adl takwin wal adl tashri'. Al-adl takwin ubutabera bw'Imana mu kurema. Burya ibintu byose Imana yabiremye mu butabera bwabyo. Izuba uko riteye nuko rimeze
n'ubutabera Imana yaruya, yani niko Imana yabishatse, kuriya niko Imana yabishatse. Uko wowe umeze uri umugabo, uko umeze kose, Imana yagushizeho ubutabera bwayo. Wal-adl tashri'i, n'ubutabera bw'Imana mu mategeko y'idini. Aha rero abasilamu ibi tuzabisobanura mu buryo burambuye, ariko isomo rihari nuko al-adli ni igice gihambaye cyane gikomeye kiri muri usuluddin. Wa billahi tawfiq wa